Neza. Donc ni nko kubabwira ngo nta excuse, nta rundi rwitwazo, twakabaye tubona mukora cyane, mugatanga ibyanyu byose ndetse mukarenzaho, kubera ko ku ruhande rwacu natwe tuba twakoze ibyacu nka ekipe. So, hakabaho ikintu kimeze nko kuganira no kongera kwibukiranya, noneho abakinnyi bakagenda bavuga ngo "It's like a wake up call", ni akantu ko kudukangura. N'ubundi barabizi ko ari match ikomeye, n'ubundi bamaze igihe mu myitozo babishyiramo imbaraga, n'ubundi nabo baba babizi, ariko ako kantu kameze nk'ako kwibukiranya kaba keza cyane, kakanafasha. Ntekereza yuko rero ni move nziza kuri Afande, ndetse inakorewe igihe cyiza cyane, bitegura nyine match yo kuri uyu wa gatandatu saa 12. Abakinnyi noneho bikarushaho kuba byiza kubera ko uburyo banaremye ni abantu bakunze kuba mu buryo bw'amapromesse. Uzabicunge ku isi yose Babayeho- za Real Madrid, ikintu cyitwa kubategera, kubashyiraho intego, baragikunda cyane. Na za Real zijya gukina finale, Perez akaza akabwira ati: "Nimubona amafaranga turi buze kubona wenda kuri iyi finale y'igikombe, ndaza kubahereza amangana gutya." Baba babizi ko bafite amabonuses. So, aba ari amafaranga niyo yaba make ukurikije ayo bakorera, ariko kiba ari ikintu gishimangira ikintu kinini, kuko kiravuga ngo niba ubuyobozi hejuru y'ibyo bukora bwarenzaho n'ikindi kivuga ngo ni agahimbazamusyi kihariye, nanjye nakinaga neza ariko ndarenzaho byihariye ku bw'iyo mpamvu. So biba byahinduye isura rero muri rusange. Abantu n'abakunzi b'ikipe ya APR Football Club, ikipe yabo yahindutse ku ruhe rugero rigana? Ngira ngo ikipe ya Pyramide ni ikipe bakinnye, ni ikipe umwaka ushize yabakora icyo bita humiliation, no yabatsinze nyine bigayitse, kuko IFAB ndetse bashyiraho amategeko y'umupira bateganyije ko igihano za FIFA. kiremereye, na za FIFA bateganyije ko igihano kiremereye ni ibitego 3-0, niyo wakoze Mu gihe utaje ikosa, kuri match. utaje kuri match mpagana ibitego 3-0. Bashaka kugaragaza nicyo niyo donc ni uba watsinzwe ko byuzuye. Gutsindwa byuzuye ni bitatu. Rero iyo birenze bitatu bikajya kurenga bitatu, ubwo ni Iyo bibaye bine babyita ngo ni ada. Ada. Iyo bitangiye kurenga bine ni humiliation, iyo byagiye kuri bitanu Bitanu kuzamuka. ni humiliation. Nibyo bita kunyagira. So abakunzi ba APR Football Club nabonye n'ubwitabire bwabo, ndaje mbigarukeho iby'amatike ko hari update nagiye mbona. Ndaje mbigarukeho iby'amatike, bari na tayari kureba ikipe yabo, ariko bitegure APR yabo yahindutse ku ruhe rugero? Ni APR ubona koko izagira ikivuga, izaba ifite icyo izanye mu kibuga? Ntabwo ari APR ishobora gukoza isoni abakunzi bayo. Urabona yarahindutse ku buryo bagira iryo shyaka, bagira n'uwo mwete wo kuzajya kureba ikipe bizeye ko ari ikipe itazabagayisha? Umuntu wese ufana APR ndetse n'umuntu ukunda umupira azajye kureba umupira ku munsi w'ejo saa 12. Match izaba ari match nziza igenda. Ndabishingira ku kibazo cyiza ubajije, uvuga uti ugereranyije match batsinzwemo bitandatu ubushize, nubwo bari mu Misiri wenda, ariko ugereranyije izo APR zombi, iyatsinzwe bitandatu n'iy'ubu bafite, zitandukaniye he? Ziratandukanye kandi cyane. Ikintu cya mbere gitandukanyije izi APR ni qualité, abakinnyi. Ikipe ya APR ikora recrutement, twese twarabibonaga yuko irimo irashaka ikiruta cyane icyo yari ifite umwaka wabanje. APR abakinnyi yaguze ni abakinnyi yaguze igendeye ku ho banyuze, igendeye ku mazina, ibyo nakwita profile. Umuntu wenda yakinnye muri équipe nationale hano, yanyuze mu ikipe wenda tuvuge wenda ya Simba, yakinnyeho Champions League, se amakuru nk'ayo. Ntabwo yagize umwanya uhagije wo gukora icyo nakwita kujya ku isoko igashaka abakinnyi bari mu bihe byo gukina, abakinnyi bari muri temps de forme. Ibyo bintu biratandukanye. Ushobora kuba narabaye mwiza, ndi umunyamakuru, ngakora ahantu hakomeye, ariko bikajya nka 2020 carrière yanjye ntakiri on top. Umuntu yajya gushaka umunyamakuru wenda aribwo akiza, kuko mu bintu by'itangazamakuru wenda na huti huti n'iki, atanagize n'umwanya wo gushakisha, akazajya bati: "Munshakire abanyamakuru byibura bagiye bacururiza amaradiyo," akabona amafaranga. Bakamubwira ati: "Wafashe kanaka se ko yacuruje?" Bakamuzana, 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 tugahurira aho duhuriye ku cyitwa profile, ariko ntarebe ngo muje icyo gihe n'uyu Uyu munsi wa munsi. none ndi gufata abanyamakuru 2024. Baracyari relevant. Baracyari relevant. Ese abanyamakuru ubu ko bari kuri za social media, za TikTok, za Instagram, za biki na biki, ese ko bajyanye n'uru rubyiruko rugezweho rw'aba Gen Z, ese birahura? Akaba atarebye ibyo bintu. Na APR ibyo bintu byagiye bigonga cyane. Yagiye igura amaprofile cyane, amazina, irebye ibyo umuntu yakoze ariko itarebye currently ndi kugura iki. Ni nacyo kikwereka ko abo mubo yari ifite muri saison yashize bitwa ngo barakinaga b'abanyamahanga, abo yashoboye gukuramo bakina ubu ngubu ni imbarwa. Turabireba mu kibuga muri ekipa ibanzamo uyu munsi wa none. APR mu izamu, Pavelh Ndzila ni umuzamu bari afite saison ishize, ariko bajya no kumugura déjà ari umuzamu ufata muri ekipe nationale ya Congo. Bivuga ko yari umukinnyi uri gukina n'ubu ngubu, ntabwo yabatengushye, aracyarimo gukina. Kabiri, nta mukinnyi bahaguze, ni Kagege, uriya mwana navuga, okay, we ni Umunyarwanda nubwo bamuzanye bamukuye muri Marine, ariko tuvuge ngo.